Njyewe narahanyuze ndi kumwe n'undi turi kumwe hano, turavuga Witwa nde? Inzu iyi ni shufureri, ngo reka dusoromeho tujye guteka. Muzi ko ari iki? Ari shufureri. Nuko turasoroma, nuko turagenda dushyira mu birayi n'ibishyimbo na karoti. Nuko ubwo ngubwo turateka, bihiye turarya, ariko tukumva biraryoshye. Nuko turangije kurya, nuko bamwe bararyama, nuko twicuye nge n'undi tukajya tugwirirana. Nuko undi nawe sinzi ahantu yari ari wa gatatu, nuko nawe biba biramufashe. Nuko we araruka, arabiruka, aridaha, arabiruka byose bishiramo. Ubwo nanjye naragiye njya mpita njya kuri toilette, nuko nanjye niyandayanda, nanjye numva ameze nabi nabi cyane, ariko nuko nanjye mpita ngenda ngura ahantu ka twist muri butike, nuko nanjye ndakanywa, nuko maze kukanywa nanjye mpita njya kuruka, nuko byose ndabiruka bishiramo. Nuko bimaze gushiramo, nuko ubwo Daniel Wenderasi yari yaje kumujyana aho ngaho, nanjye urumva nari meze nabi ndwaye nanjye ari uko. Nuko ubwo ngubwo kubera twe twabirutse nyine tukajya no kuri toilette, nuko tuza koroherwaho gakeya, nuko duhuramo n'umunyabuzima aratubwira ati: "Rero namwe mudore Daniel agiye ameze nabi, namwe mugende mujye kwa muganga kuri centre de santé Masaka, mutege utumoto," ati: "Namwe mutarindi iyo mupfa," ati: "Yenda hari ikintu babasayidira." Nuko nibwo twazaga turi batatu, nuko tuhageze natwe babona tubaye tumeze nabi, nuko batuha imiti badushyiramo n'amaserumu, none ubu ngubu niyo twicaye. Mumeze mute se ku bijyanye n'ubuzima ubu? Ubu ngubu turimo koroherwa, ndumva barimo kuvuga ngo mu kanya bashobora kudusezerera. Nako ntabwo tubizi neza, natwe ntabwo turabimenya kubera serumu turacyanazifite. Mukimara kubirya se mwafashwe mute? Ibimenyetso byari ibihe? Ibimenyetso nyine ubwo ngubwo twarabiriye, nuko ubwo ngubwo twebwe babiri twaryamye aho ngaho tugira ngo ni umunaniro, turasinzira. Nuko sinzi umuntu wahanyuze twicuye, nuko umwe akajya agenda ahirima agwa ku wundi, n'undi akajya agenda ahirima agwa ku wundi. Mwacitse imbaraga? Ducika imbaraga, nuko ducika imbaraga n'amaso ntare. Daniel wese byari bimeze bite, ko numvishe ngo yararukaga anagira We ngo naribwa mu byanze kuza, we ngo ntabwo yigeze aruka, nta n'ahantu yigeze ajya, ahubwo we ikintu bamukoreye ngo bamuhaye amata n'amakara n'ibiki byose kugira ngo barebe ko biza, nuko ngo biranga biheramo. We yari yafashwe ate? Ibimenyetso yagaragaza? We ntabwo tuzi ukuntu yafashwe, we yahise agenda, yagiye aho haruguru kuri butike, sinzi ahantu ngo yagiye kuryama, ukuntu baje kuhamusanga sinamenya, nuko ariho ajya. Daniel yitwaga nde amazina ye yose? Irindi ntabwo turizi. Jean Claude ndahari. Ala, Yes, we witwa nde? Ngabayere Jean Claude. Jean Claude nde? Ngabayere. Eh? Ngabayere Jean Claude. Noel? Eh? Noel? Ngabayere Jean Claude. Ngayaberuye, wowe ufite Eh? imyaka ingahe? 30. Wese wari umeze uti? Ibimenyetso we wagaragazaga byari ibihe? Ngenzi yafashe mu maguru. Nari nderuye ikirori arimo kubumba ko tubumbira serine. Noneho ngiye kumva ndajugumira mpita nikubita hasi. Mwacitse intege? Eh, nacitse intege. Noneho mpita numva mu nda nyine birabyimba. Birambye nkajya numva umutima ushaka gusimbuka. Mu nda harabyimba? Eh, nyine biratumba nyine mu nda. Inda yarabyimbye? Eh. Yagize ite? Mu nda harabyimba. Iyo umutima ugashaka gusimbuka. Noneho nkajya nihaga nihaga nihaga. Ntangira kubiruka. None se wewe wavukaga he? Rusizi. Eh? Halo? Rusizi. Mu karere ka Rusizi? Mm. Muhe murenge? Nyamasheke. Harya Daniel we yavaga he? Ntabwo mwari muhazi? Njye ntabwo mpazi. Mwari muzi ko yitwa Daniel gusa? Eh. Uwo wundi twari tumaze Zakayo wavuka he? Muri Ngororero se. Wigo. Witwa nde wowe? Nyirimanzi Jean Pierre. Nyirimanzi? Yego, Jean Pierre. Wowe ufite imyaka ingahe? 32. We wavukaga muhe murenge, akarere? Akarere ni Nyamagabe. Umurenge? Gasaka. None se nawe ibimenyetso wari ufite ni nk'ibyabo? Ngewe byabanje kumfata mu maso, nahaguruka nkazunga isereri, nkakumva mu mavi ntihakora. Mu maso ntabwo warebaga? Eh? Oya. Wari wahumye? Nari nahumye, ntabwo nareba. Bikamfata mu mavi, kugenda nkazunga isereri, nkikubita hasi. Ubu se Icyo bwo kibazo. Ubuzima se ubu muhagaze mute uko muri kwireba? Ubu turi kwireba, turi kumva turi kureba nta kibazo, kandi turumva dufite n'agatege. Kwa muganga barabaha icyizere cyo kubasezerera? Batubajije uko turi kwiyumva, batubwira ati tube twihanganye gato, bari gushakira igisubizo icyo ari cyo. Ese nta handi mwari mwariye ku buryo twavuga ko ari Oya, nta handi hantu twari noze ko twari turi gutwara ifumbire yo kwa mama Furaka hariya mu Kanogo. Noneho kubera yuko n'aba ngaba abakozi barimo babumba amatafari, baravuga ati rero aho kugira ngo tuze kujya kurya muri resitora, reka duteke. Turaterateranya amafaranga yo guteka, umwe akajya ateka abandi bari gukora, umwe akajya agenda agakoranya. Igihe cyo kurya rero kigeze, ba Korode nibo bariye mbere, njye na Zakayo turya nyuma. Wasanze ari bike? Bihera kuri Ninde? ba Korode, kuko aho ngaho dutekerana n'abantu bari bahari. Mwarabanaga mwese? Oya, duhurira mu kazi mu buzima busanzwe, ntabwo tubana twese. Ntabwo nari mpari njye, nabyumvise nk'uko n'abandi abaturage bampamagara bambwira ati abantu wahaye akazi basoromye ibiti babyita imboga, ngo niba ari chou-fleur, babiteka mu birayi bararya, barangije bararwara. Ubwo rero ku mugoroba umwe muri bo iyi ngene nabahaye akazi ko gutunda ifumbire. Ubwo rero kubaha akazi, bo barayitunze? Barayitunze, baranarangiza kuyitunda. Barangije rero mu ma saa sita ngo bajya guteka, bateka ibirayi bivanze n'ibyo bita chou-fleur, kandi ari ibyatsi bindi bisanzwe bitaribwa. Ubwo rero babiriye bagira ibibazo. Umwe muri bo rero yaje guhita apfa, ariko ambulance yamujyanye, umujyanama w'ubuzima yayihamagaye imujyana ku bitaro bya Masaka, agwayo. Abandi nabo baza kutubwira ko tubohereza aho uwo muntu ari nyine nabo kugira ngo bakorerwe isuzuma, batubwira ko tubaha n'ibyo byatsi nabyo nimugoroba babitwaye. Nuko byagenze. Bafashwe bate mu Ntabwo gufatwa kwabo, urumva ntabwo nari mpari, ariko bafashwe ngo baruka, bacika intege, bigera nyine kuri urwo rupfu rwabo. Ibyo byatsi bya muri uwo murima byajemo bite wenda? Byaje bizanywe n'itaka twahamennye tugira ngo dufunge ikinogo cyari gihari. Bimeramo nyine, bimezemo nyine. Abaturage urumva ntabwo bashobora kumenya ngo iki cyatsi ni iki ngiki ngo babitandukanye, babyitiranya n'amashu bita chou-fleur, barabisoroma babiriye bararwara. Bikwiye gusiga somo cy'ibi bintu? Bikwiye gusigira abaturage ko batagomba gupfa kurya ibintu byose babonye, bagomba kurya ibintu n'ubundi bisanzwe bizi ko biribwa, badapfuye gusoroma ibyo babonye byose ngo ni imboga bakarya. Bitwaga abandi bari basanzwe batunzwe n'iki? Bari basanzwe batunzwe n'umwuga wo gukoresha amaboko yabo, ari abapagasi basanzwe nyine. Uwapfuye we yitwa Daniel na Zakayo na Peter na Claude. Abo batatu nyine, Peter, Claude na Zakayo, bo baracyari bazima, bari mu bitaro bya Masaka. Ku makuru muri kumva kwa muganga bamerewe bate? Abo batatu urebye nta basa n'aboroheye, kuko bagerageje guhabwa ubutabazi bw'ibanze n'ibitaro bya Masaka. Nuko nguko byagenze. Bakomokaga he? Ntabwo mbizi. Uwo nguwo we wapfuye we babashije kutubwira ko akomoka mu karere ka Musanze, i Musanze. Abandi nyine ubwo urumva abantu basanzwe bakora ibiraka nk'uko, ntabwo ushobora kumenya ngo umuntu yakomotse hehe. Hakwiye ubushakashatsi kuri icyo cyatsi mukamenya ibyacyo. Ibyo ari byo byose, kuko ibitaro bya Masaka byabashije gufata sample n'ubuyobozi burahari, ubwo bazakora ubushakashatsi barebe icyo giti. Ibyo ari byo byose bazamenya niba ari uburozi, niba ari ibindi bikirimo, ntawe ubizi. Bari bane. Mu basore bane, umwe niwe wabyahiye abishyira abandi batatu bari aho babumbira amatafari. Byatangiye bite wenda? Bahiye iki? Byari? Bari gutunda ifumbire. Ifumbire batundaga bayishyira mu bigori. Hano turi, hano duhagaze, babona icyatsi gitoshye. Twerekeho. Dore ni uku kimeze iki cyatsi, bakitiranya n'ishu ryitwa shufureri, barabyahira, barabijyana, bashyira aho uwo muntu yatekeraga ngo babe batetse ibirayi, bagira ngo nyine bakatiremo barye intungamubiri, indyo yuzuye, bazi ko ari shufureri, ari amashu. Hari nka sangahe? Ari mu ma saa 4 z'igitondo? Z'igitondo. Rero bakimara kubirya nibwo batangiye gutaka mu nda, biba ngombwa ko bahamagara abanyabuzima, bahamagara n'ushinzwe umutekano. Ubwo ni ukuvuga ngo umwe baramujyanye, bamuhamagariza ambulance, ambulance iraza iramufata, bamugeza ku kigo nderabuzima hano Poste de Santé muri Nyarugunga. Biba ngombwa ko byanga, bamuha transfert imujyana i Masaka. Nta nubwo i Masaka yigeze hagera, yaguye mu nzira. Yarapfuye? Yarapfuye kubera ko yaribwaga mu nda cyane. Yitwaga ndi uwo wapfuye? Yitwaga Daniyeli, niryo nzi. Yari umugabo ariko nta mugore yari afite, ari nko mu myaka 30, hafi aho ngaho ni 30. Abandi rero bakimara kumva ko umuntu yapfuye, bahise bihutira gushaka ba bandi basangiye, bahita babajyana nabo ku kigo nderabuzima kubasuzuma. Ibi byatsi wenda mu by'ukuri ni inkuru mwakiriye mute mucyumva ko bashobora kuba bazize ibi byatsi? Iki cyatsi ukuntu twacyakiriye, twumvise ari ibintu rwose natwe bidutunguye. Turebye n'isura yacyo koko bamwe bakitiranya n'iyo shufureri, ariko abandi barashishoza babona atari shufureri. Iki cyatsi ni indabyo ubundi abakire batera mu bigo, mu bipangu, noneho kwa kundi imodoka imena ibitaka bikameramo. Ubwo ni ukuvuga ngo bakiriye bazi ko ari uruboga ruribwa, ariko ni ibirabyo muri rusange. Ahubwo twabonye ko iki giti ari kibi cyane, tukaba dushishikariza n'abantu aho bakibona hose ko bakirandura burundu, bakagica. Bakagica kuko kirimo uburozi buteye ubwoba. Muri uyu murima byari birimo ku bwinshi? Byari birimo byameze, ariko nta nubwo byari byinshi cyane. Urebye byagiye bimera udutarutaru. Basoromye nk'ibingana iki? Basoromye nk'umufungo w'imboga. Ni nk'umufungo w'imboga basoromye. Amakuru muri kumenya, abo bandi batatu uretse uwapfuye, abandi bo bamerewe bate? Usibye uwo wapfuye, abandi babiri bo ngo bari muri koma i Masaka. Undi we ni muzima kuko yabashije no kwirutsa. Niyo mpamvu niko gahenge afite, ku buryo ngo mu bitaro bashobora ku ngo numvise ko ngo yarigase ku mase y'inka akaruka. Ariko abandi bo ntago, uwo wapfuye we nta nubwo yigeze aruka, yarabyimbye gusa. Abo bandi bo ngo bari muri koma? Bari muri koma. Bikwiye gusiga somo ki ku bijyanye no Isomo rero bigomba kudusigira cyangwa rishobora gusigira buri wese ni uko atagomba kurya ibintu atazi, tukajya turya imboga za dodo twihingiye ku giti cyacu, tukamenya uburyo tugomba kuzisoromamo n'uburyo twazitunganijemo kugira ngo tuzirye, ntiturye ibintu bibonetse ibyo ari byo byose, kuko iri ni isomo rikomeye cyane kuri buri wese. Icyo ni cyo kintu nashishikariza umuntu wese unyumva. Bigeze bafata wenda kuri ibi byatsi ngo bajye gupima barebe niba birimo uburozi, inzego? Babisoromye tubiha abaganga, babijyanye. Ubwo niba babikoreye ubushakashatsi ntabwo mbizi, naherutse tubibaha barabitwara.